Reka ngushimire wowe udukurikirana cyane kuri YouTube channel yacu ni IBM TV cyangwa se Ibyamamare TV. Nshimire buri wese wabashije gukora subscribe. Niba nawe utarakora subscribe, aka niko kanya keza cyane yo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe. Nuyikandaho gakanda no kunzogera byegeranye bizajya bita bigufasha kubona amakuru yacu mu buryo bwihuse. Kuri ngure inkuru ngufite cyangwa se inkuru nakubwira, umuhanzi Ngabo Medard uzwi nka Meddy yatawe muri yombi ahagana saa munani z'ijoro atwaye imodoka yanyoye inzoga bikabije ndetse akaba yahise afatwa agafungwa. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali, uyu nguyu ni CIP Umutesi Marie Gorette, yavuze ko uyu muhanzi yaraye afunzwe kubera gutwara yanyoye ibisindisha. Akavuga ko yafatiwe i Remera ahagana isaa munani z'ijoro, aho uyu musore byagaragaraga yuko yanyoye inzoga nyinshi cyane ndetse akaba yari yasinze. Polisi rero ikaba yahise imufata ikajya kumucumbikira. Amategeko rero ateganya ko umuntu wese ufashwe atwaye imodoka yanyoye ibisindisha afungwa iminsi itanu akanatanga izahabu y'amafaranga ibihumbi ijana na mirongo itanu. Urumva rero ibi byose, ibi bihano byose Meddy nawe bigomba kumugeraho, yaba gufungwa iminsi itanu ndetse no gutanga izahabu y'amafaranga ibihumbi ijana na mirongo itanu. Polisi yasabye abatwara ibinyabiziga kwirinda gutwara banyoye ibisindisha kuko bigira ingaruka kuri bo n'abandi bakoresha umuhanda. Meddy usanzwe utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yageze muri Afrika muri Kanama 2019, icyo gihe yari yitabiriye igitaramo yagombaga gukorera muri Seychelles. Mu ntangiriro za Nzeri 2019, uyu musore Ngabo Medard ukunzwe mu ndirimbo nyinshi zitandukanye harimo Amayobera, All Night ndetse n'izindi mwagiye mukunda, icyo gihe yaje muri Nzeri yitabiriye igitaramo cyiswe Kwita Izina Concert, yahuriyemo n'umuhanzi nawe uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uwo nta wundi ni Neyo. Munyuma yaho yakoreye igitaramo muri Kenya mbere yuko asubira muri Seychelles ahataramira bwa kabiri. Tariki ya 9 Ukwakira yari umwe mu bataramiye muri Youth Connect Concert hamwe n'umuhanzi Pato Ranking ukomoka muri Nigeria, ndetse uyu muhanzi Pato Ranking bikaba bivugwa yuko banakoranye indirimbo nubwo itarajya hanze. Abakunzi rero ba Meddy nizere yuko mukomeje kumusengera ndetse nibiba ngombwa muzanamusura afungiye mukaba mwamuha pole. Kuri ubu ngubu rero Meddy akaba nawe ari kugasima, wibutse yuko mu minsi ishize kwa gatanu ushize hari abandi bahanzi nabo bahano mu Rwanda baherutse gufungwa. Aho ngaho harimo nk'uwitwa Bushari ukora injyana ya Kinya Trap, yari kumwe na mugenzi we uwo bita Slim Drip. Abo ngabo nabo bakaba bafunzwe bazira gukoresha ibiyobyabwenge, harimo ikiyobyabwenge cy'urumogi bafatanywe aho bari bari hano mu mujyi wa Kigali aho bita mu Nyakabanda. Abahanzi rero bo baraperi nabo bakaba barabafashe bari gukoresha ibiyobyabwenge ndetse bari kumwe n'abandi bakobwa babiri tutabashije kumenya amazina yabo. Abahanzi rero bose tukomeze tubihanganishe, tubabwire tuti burya na sheni dacika iyo wakosheje ugomba gukosorwa nta kundi. Abakunzi ba Meddy rero mukomeze mwihangane ndetse mukomeze musengere, we ni iminsi mikeya, iminsi itanu niko amategeko abiteganya, buriya namara gukiranuka n'amategeko azahita afungurwa nta kabuza. Reka mbashimire cyane rero mwese mukomeza kudukurikirana kuri YouTube channel yacu. Niba rero utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe. Nuyikandaho gakanda no kunzogera byegeranye, ndizera ntashidikanya neza ko uzajya ubona amakuru yacu uri mu bambere. Amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao.